dore ngo ngiye gusera muri kino kintu n'uko muri sakuzo niroze kandi muri kino kintu imbere ubwo urahi ikintu gicecetse nkahera muno urabyaje ndute bwamurebe mwabonye do ibaze gusera muri kiriya kintu kajyamo n'imodoka irimo ikajya gupfuka urimo ubwo sibwo nk'umuri rugiye mu izina rya Yesu. Hey guys, umeze mute nizera ko umeze neza. Ko. Nizera ko umeze neza nanjye meze neza ndashima Imana. So muri kubona ko rero udu twafunze imisatsi nyine nk'abantu bari mu rugo nk'abantu bafite nyine imirimo yo mu rugo utuntu twinshi two gukora. So hari ukuntu rero umuntu akora imirimo akumva irashoje arayirangije akumva hari ibindi nyine ashaka kongeraho kugira nyine yo kwicara gusa. So nakoze imirimo myinshi uturimo two mu rugo bikindi ariko numva yuko ngomba kujya koza imodoka niba guys niba hari ibintu nageze hano muri Amerika nkumva nyine biranshimishije nkabyinjoyinga nkajya numva nyine biranejeje nuko ukuntu hano boza imodoka nuko nyine niciye mu modoka akayoza ndimo numva mbese nyine ni experience nziza cyane imwe navuze ngo reka nyibasangize mbega kuko ndabizi neza mfite abantu bankunda bari mu Rwanda abantu bankunda bari mu Buganda sinzi ko mu Buganda boza imodoka ariko nyine ukuntu ngiye nabonye mu Rwanda ni umuntu uri hanze nyine akayoza ari hanze. So hano rero nashatse kubera ukuntu hano boza imodoka umva niba ari ibintu muri bukunde. So keretse ninsanga hari abandi bari imbere yanjye nkabereka nyine nkabereka inyuma ya ahantu nari ntuye njyaho negereye bafunze kubera iminsi mikuru sinzi impamvu iriya yasigaye ifunguye ndasacinze kuri Google ndavuga ati hari ahantu haba ari koza imodoka nabo batafunze nsanga hari hamwe nyine hari kawashi imwe iri open ariko izindi hafi ya zose zirafunze. So ndavuze ngo why not hajya kubereka ukuntu hano boza imodoka namwe nkabereka nkarako nabo muri byinjoyinge nkuko nanjye nabyinjoyinze nkabikunda. So rero ubu ndi kugenda ni iminota mikeya ubundi tujye koza imodoka twoze inyuma twoze imbere twoze nyine ahantu hasa nabi muri rusange. So rero ubu ngubu kubera ko nyirimo ntabwo nari ukuntu mbereka mwimbere ukuntu isa ako nyine tugera kuri kawoshi ndaza kubereka baraba hano babanza inyuma wamara kuvamo cyangwa se biterwa n'icyo kawoshi imeze hari izubanza wakirininga mo imbere ukabona kujya koza inyuma uri kugenda hari izubanza nyine woza inyuma aho kogereza imbere mbese nyine aho guhuha iriya myanda ibiri imbere hakaba nyuma biterwa n'icyo kawoshi nyine ikora. So twagiye rero tubereke ukuntu afunze imisatsi wagira ngo tubereke ukuntu hano boza imodoka. So guys ubundi se mumeze mute nizere ko mumeze neza abantu bari gukora subscribe umunsi ku munsi ndabashimira cyane umva Imana ijye ibampera umugisha ndabakunda umva muri kubona ko muri iyi minsi ndi mu kazi kose ngombe gukoresha uko nshoboye nkabaha video buri munsi ikintu ntazakora murabizi neza ntabwo njya postinga ku isabato that's my day nyine urana umunsi wanjye wo kuruhuka mbese ibintu byose urana umunsi wanjye wo kuruhuka muri rusange. So tugomba kujya gusenga tugasura abantu tukaryama tukaruhuka ariko ku cyumweru kwa mbere mbese uko nshoboye ubwo uko ntazajya mba nashoboye nyine niko ubwo ninzajya mba ntakosinze ngo nyine uwo munsi bizaba byagenze ukuntu ariko muri iyi minsi nabahagurukiye si umuntu agari butume bama copyrightira guys biremewe kuvugisha umuntu wo kuri siri nari niyo ari kuri ya uyu muntu wa siri aremewe gukoreshwa arono ubungubu ni njye namwe to dropping a video every
day, every single day. Yeah, so rero abantu nkuko ndi kuvuga abantu ari gukora subscribe, Imana yampere umugisha, ndabakunda cyane, ku likinga, comment zanyu ndazibona, umva iyo ndi gusa iyo ndi gusoma comment, nta comment nimwe ntabona. Umuntu uziko azandika comment runaka sinyibone. Uwo singe. Comment zose ndazisoma. Ari nkigiye najyaga mbora nk'akanya ko zisubiza, ariko ubu ndahari ngomba kuzajya ndisubiza zose ku murongo hatabuze n'imwe. Ndahari kabisa. Ujye wandika comment uzi ngo iyo comment yawe ndayibona kandi ndayisubiza. Imana mbari uyu muntu ntatumye bampa copyright, cause ntabwo mbizi niba byemewe. Iyi kawoshi nyine nayisashinze kuri Google. Ikawashi nayisashinze kuri Google, iyo nari negereye irafunze. Where is this kawashi? Go. Turn right. Yo, ndaharenze. Who is that? Turn right, then turn right. Wa muntu naharenze mbabarira kanje gukata. Mwabibonye ibi bintu by'umutuku vacuum. Ahangaha niho winjira ugahita uhuha imodoka yawe nyine mo imbere ukayivanamo imyanda. Muri kuyibona? Mbona muri kuyibona? Kiriya kintu cy'imbere kiri kuzunguruka, ariko iyi kawoshi ngiye ntabwo nyikunze, isa umutukutukutuku ahantu hose. Ibaza uburyo ki naje kuri kodinga harimo intuza sinumve. So guys, dore ahangaha niho ho bogereza imodoka, ariko nyine iyi kawoshi ifite ibintu byose by'umutuku, wagira ngo ni Airtel. Cyangwa ni iyo karita yindi y'umutuku ikora hano, ni Bank of America. Umutuku ahantu hose, dore turiya tuntu guys tw'imbere nitwo twoza imodoka. Okay, wait, kugeramo imbere, dore iriya modoka y'umweru. Sinzi niba muri kuyibuka, nze nzuminge nde. Dore ngiri imodoka irimo, mwayibonye. Dore indi iri kugenda ngiriye hariya, muri kuyibona. Dore buriya bayimenyeho igifuro. Kiriya cyo hejuru biriya bintu biri kwikaraga biri kugenda biri kuyoza. Look, mwabibonye. Dore nayizuminze. Muri kuyibona. So njye rero ngiye kubanza mvacuuminge iyanjye mo imbere, kubera ni hano ho kuvacuuminga nyine nsohoreye. Kuko nababwiye mbere hari izibanza, hari kawoshi ubanza wavacuuminga mu modoka imbere, imbere warangiza ukaza koza inyuma. Rero akaba nizo ubanza koza inyuma ukavacuuminga imbere nyuma. So rero ubu ngubu tujye kuvacuuminga imbere, nitumara kuvacuuminga mo imbere ubundi tujye koza inyuma byita dusohoka dutaha. Okay, let's go guys. So guys, sinzi niba muri bumbone, ngiye kureba ahantu ntereka kamera. Yego zuru, ahantu mpagaze kuri bino bintu. Yego kodo, nabibonye ukuntu bimeze. Nizere ko muri kubibona byose, ibi bintu by'umutuku biri hano. Ariko to be honest, iri tara ikara nayanze. So intebe zanjye zisa nabi, muri kuyibona. Imodoka yanjye ukuntu isa. So ngiye kuvanamo n'amacupa y'amazi, ubundi dukiriniinge ngaharana hari inyuma. Hasi niho hari ibitaka byinshi nyine abana baba bakandagiye, haje utuntu. Kanze nkabereke ukuntu hasa. Muri kuyibona? Mwayibonye ukuntu hasi hasa. Muri kuyibona? Dore ino micucu n'imyanda yose irimo hasi. Mwayibonye? Kariya kantu k'umutuku bambe, kano kantu k'umweru kari kuri car seat y'umwana, ntabwo ari umwanda. Ariko nyine muri kubona isa nabi pe.
nyanda yose hasi do ubwo ibi ngiye kuyifata mbikuremo ngende kuta muri trashe iyi ntebe y'umwana okay asigaye izi neza ni ukuzihanagura gusa muri kubibona asigaye cleaning reba bino bintu ko ibi bintu byombi mwabibonye uraza ugafata kino ukagicomara kakiri nk'umwuka murabona ko hahantu umuntu w'umugenzi yicara hahise hacya murabibona byibuze hasa neza mvaga nshaka kugira ngo hagire nk'umuntu ngi imbere noneho ngende ndi kubereka ukuntu iyi imbere bayoza iyikurikiyeho gutyo gutyo none nanjye nkabereka ukuntu bari bube bari koza yanjye okay twagiye guys kambere kimodoka irimo imbere ukuntu bimeze neza dore ngiyo iri kugenda mwabibonye so guys baje gufata ikarita yanjye nababwiye hano hantu hagari ho nsanzwe nogeshereza kampani nkorana nayo njyewe nishyura buri kwezi amadolari 20 ya buri kwezi nkajya nogereza igihe cyose mbishakiye yeah ubwo nyine nibamara kubyemera hano barahita bamfungurira nibamara kumfungurira mitse ngenda bahita bandika hariya ngo go umuntu ahita mubibona ko bambwiye ngo go you see like I said thank you go you see mwabibonye byabaye approved then baravuga ngo go ubwo twemerewe kugenda nzamura ibirahuri ubwo hano ngiye koza nyine inshuro imwe gusa ubwo nishyuye amadolari 10 ariko ahandi umva ukuntu abantu bahenda ahandi murabona hano ngiye kogereza ko mana nashakaga imodoka indi imbere nkagenda ndi kubera ukuntu iyo modoka yindi bagenda bayoza dore ubwo ngiye gusasira muri kino kintu please pull ahead mwabibonye mwabibonye tubatangiye guteraho amazi
So bigenze gucya rero uhitukura ikirenge mwabibonye sha umva ndabandi mu mwijima ndababaye ba it's okay uhitukura mu kirenge nyirashize kuri break ugatushira imodoka kuri M nuko muri sakuzo nibaza ko ndi muri kino kintu imbere ubwo urahi ikintu gicecetse nkahera muno urabyagenda ute ngamurebe mwabonye do do genda choza do bagateraho uko ndi mu kimodoka bari kugenda bari koze nicaye moto mure do wagira ni mvuri kuko do murabibona dore ni nyuma do nanjye nicayemo wagira ngo ni mvura iri kugwa si kanze nse n'usubirimba gatanyine maze nse n'ubereka undi muntu uri kuvamo ukuntu aba ameze ahubwo se biranyobera mwabibonye nuko uriya muntu ntinye kumwerekana nawe avuyemo yabona imbonye kandi negera imbere gatoya mbere kukuntu haba hameze mo imbere do ni ugusesera muri kiriya kintu ibaze gusesera muri kiriya kintu ukajyamo n'imodoka irimo ikajya igupfuka urimo ubwo si bwo nk'umuriro ugiye mu izina rya yesu si mwabonye Tommy's Express Car Wash ya so guys turashoje rero reka dutahe ubwo tuzasubira ikindi gihe ya mberetse uko nari nshoboye nibyo nari mfite rero abana banjye ntabyo mbagomwe bani bane namwe barinde abantu bose mukora subscribe Imana ikomeze ibongerere namwe mwese mureba ubwo hasigaye ibindi Imana iduha n'umugisha kazuba kararenze ibindi Imana iduha n'umugisha ubwo tuzasubira mu butaha sibyo guys bye subscribe.